Rwose utaritaba, uraza witabisha ibirenge n'ibyo witabira. Se boss, ibyo bitutsi wabyigiye he? Aka ka mwanya umpamagaye nkahita nitaba, ubu ngubu ndatinze ko? Gatinze kuzimu cyangwa utinde wese. Koko ndabibonye koko, ibyo bavuze nibyo, iyo amazi ashyushye yibagirwa iwabo wa mbeho. Kibagirwe nyoko wakubyaye. Zana umupira vuba vuba hano nuzuye kubita. Uzi b'iki gihe nzabagire basigaye baducira imigani ngo amazi ashyushye yibagirwa iwabo wambeho. Ese uwo mugani ushatse kuvuga? Ariko reka nze mpangane nawe uyu munsi, ndamuhanye na kabisa. Ese kuwumereza utabishaka, ubundi wawugumanye. Abakozi b'iyi minsi mwaranyobeye kabisa, kuko mugira ngo tubinginge mwanuzanye. Boss, ni ukubera icyo abakozi mudusuzugura? Mwagiye mutwubahira uko turi nk'uko natwe tububahira akazi kanyu. Tububahe, twubashye papa wapfuye. Yampaye, nturamenye ako kantu ni kabi. Uyu munsi ni jyewe, ejo ni wowe. Mukajyaho rero, mukajyaho mugafata umuntu mukamusuzugura, umuntu mukuru, ngo kado kumanagurira izo nkweto, ngo imodoka wayogeje, mugira ngo musohoke mujya gupakira iyo midege yanyu. Ma, inka ruzandiko turashize. Nko kunzanira ngo unyibo, muba mwumva ibyo mufite ari ibya banyuko, ari ibya baso, ari ibya mukabanyuko, ari Yampaye, ntabwo ari nturamenye Imana ako kantu ni yabibahaye. kabi. Ariko mwarangiza ntimunayishimire, mukirukana umuntu saa 6 z'ijoro mutanamuhembye, n'ukuntu aba yaraye amajoro abamesera iyo misuzi yanyu. Ariko kwizo uzi n'ikindi, fata utwawe mubona uri imbere kandi n'imvuga kabiri. Bose baca umugani ngo nyamwanga kumva ntiyatinze kubona, nawe uzahera mu ruharo rwo guhindura abakozi nk'uhinduranya imyenda. Kandi umuntu abura nyina nabura shebuja, kandi mvira mu rugo si mvira mu Rwanda. Ariko ibintu uriya mukozi ambwiye ni ukuri. No. Ibintu ababosi twigize twumva ko abakozi atari nk'abantu nk'abandi. Sha, tugomba kwisubiraho pe. Uri nkanjye se wabigenza? Hi guys, bimeze bite se? Aracyari nk'ibisanzwe, munzi ku izina rya Kashuga. Icyo tubasaba ni ukujya kuri YouTube mugasearchinga mu Kuzo Comedy, mugakora subscribe, share, mugakora mugakanda no muri comment, mugasigamo igitekerezo cyanyu, icyo twahinduraho cyangwa icyo twakongeramo, ndetse mugakanda na like, ndetse mukadusura no kuri platform yacu ya TikTok, mukandikamo Kuzo Comedy, mugakanda agasaraba, agatima, ndetse no mugakora share kabisa. Support yanyu ni ingenzi. Ciao ciao, duhurire muzikurikiyeho. Bye bye. Imana ibirimo.